benshi iyo twumvise izina padiri Thomas nahimana dusa n'abasheshuri umeza niwe washinze ishyaka ishema ry'u rwanda rirwanya ubutegetsi bw'u rwanda akaba n'umuyobozi w'ikinyamakuru porofeti puwaya n'ikindi gikorera kuri yutube ndetse we yanashinze guverinoma avuga yuko ari iyo rwanda ikorera mu buhungiro azwiho cyane amagambo y'urwango ivangura rishingiye ku moko akaba yangura umwuka abatutsi n'ubuyobozi buriho mu rwanda uyu padiri wiyise umutaripfana akomoka muri diosese ya cyangugu yanakoreyemo imirimo y'ubusasiridoti akaba avuka mu murenge wa nzahaha mu karere ka rusizi ni mu ntara y'uburengerazuba bw'u rwanda padiri nahimana uri mu kigero cy'imyaka mirongo itanu yatangiye kumenyekana mu rwanda mu mwaka w'ibihumbi na gatanu nyuma yo gutangiza igitangazamakuru gikora kuri murandasi ro profete puweferi iki cy'amakuru nacyo yagiye akoresha kugeza amagingwa aya ngaya agikoresha mu nyungu ze zo gusakaza amakuru yangisha abaturage ubuyobozi no gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside abakurikiranira hafi itangazamakuru na politiki muri rusange bemeza yuko iki gitangazamakuru kuva cyashingwa gitangaza amakuru y'uzuba rwango n'amacakubiri ashingiye ku moko ibyakunze kuranga padiri nahimana yaje kwinjira mu bikorwa bya politiki mu buryo bugaragara ku itariki ya makumyabiri n'umunani mutarama bibiri na cumi na gatatu ashinga ishyaka yise ishema ry'u rwanda aribera umunyamabanga mukuru yaje gutandukana na Kiliziya gatolika uko byagenze uyu padiri nawe imana wakoraga inshingano z'ubusasaruduti muri paruwasi wasi ya muyange muri diosize ya cyangugu yaje kwirukanwa kuri uwo mwanya nyuma yo kuvugaho imyitwarire idahwitse irimo kunyereza umutungo no kubiha amacakubiri mu ntama yarashinzwe kuragira ni icyemezo icyo gihe cyafashwe na musenyeri wa diosize ya cyangugu jean damascene mpiyimana ari ku itariki cumi n'icyenda ukwezi kwa kane bibiri na cumi n'itatu uyu mugabo yemeje yuko padere nahimana yatandukiriye inshingano ze za gisiruduti akivanga muri politiki ishingiye ku macakubiri yahise ahunga yerekeza mu bufaransa atangira gusebya u rwanda nyuma yo gushoberwa padere nahimana yahisemo kwerekeza ku mugabane w'uburayi mu gihugu cy'ubufaransa nyine maze agezeyo atangira kuvuga ko mu rwanda nta kigenda abahari nta mahoro bafite ubukene n’ubwicanyi ari byo bibaranga kandi ko igice kimwe cy'abaturage cyahejwe mu iterambere n'imiyoborere by'igihugu padiri na himana yaje gushinga ishyaka aryita ishema ry'u rwanda nkuko arabibuze haruguru ndetse mu mwaka w'ibihumbi na cumi na gatandatu acikikiye ko bavuga yuko azaza i kigali kwiyamamariza kuyobora igihugu mu matora ya perezida yari buzabeho umwaka ukurikiye n'ubwo bitamukundiye ibi bimaze kumupfubana uyu mugabo uyigerejeho avuga yuko ashinze leta ikorera mu buvugiro ndetse anashyiraho aba minisitiri cumi na bane amaze kuburanirwa padere nahimana yasubiye mu bufaransa akomeza amagambo ye y'urwango n'ibikorwa bya mcacubiri no gusebwe ubutegetsi bw'u rwanda ni umugabo uzwiho kuba yangura umwuka abatutsi n'ubuyobozi bwa fpr inkotanyi ingengabitekerezo y'urwango ivangura ndetse n'amacacubiri nibyo byagiye biranga inyandiko za Padiri n'ayimana thomas zakunze kunyura ku rubuga rwo rwa profete puyeferi n'ibiganiro acisha kuri radiyo ye ikorera kuri murandasi izwi nk'isi n’ijuru muri kanama bibiri na cumi na gatandatu mu kiganiro yagiranye n'igitangazamakuru cyitwa ikonderarempfo padiri na yashimangiye ko yangura umwuka abatutsi n'ubuyobozi bwa efuperi inkotanyi n'ubwo abanyarwanda bishimiye ubuyobozi buriho buyobowe na perezida paul kagame ku kigero kiri hejuru ya mirongo inani na gatanu ku ijana nk'uko ubushakashatsi butandukanye bw'abigaragaje padiri naho imana we akomeza kugaruka ku ivangura rye avuga yuko ari ubutegetsi bw'agatsiko k'abasirikare bavuye bugandi mu mvugo z'uyu mupadiri ahakana ko abatutsi bishwe guhera mu mwaka w959 ahubwo akavuga yuko bahunze ubutegetsi bw'abahutu nyuma yaho bakagaba ibitero yisi by'inyenzi byo kumena amaraso y'inzirakarengane kugeza mu mwaka w'968 mu mvugo ze zigaragaramo gupfobya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda na kane atangaza ko igikorwa cyo gushyingura mu cyubahiro abaze jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane ari ubushinyaguzi kuko bahora batabururwa kandi kigamije inyungu z'amafaranga ngo kuko iyi mibiri isurwa igihugu kikinjiza amafaranga nyuma y'imyaka mirongo itatu jenoside yakorewe abatutsi ihagaritswe na fpr inkotanyi abanyarwanda bamaze gutera intambwe nini mu kwigobotora inguyi y'amoko ariko kuri padiri niaho imana si ko bimeze aganira n'umunyamakuru y'ikonderaenfo yagize ati abahutu hari igihe mbareba bakantera impuhwe abahutu ubu ngubu nibo bakwiye kuvugirwa ni umufano ukomeye wa fdr mu kibazo cy'umutwe wa fdr ugizwe hanini 'abasize bakoze jenoside yakora abatutsi mu rwanda wanashyizwe ku rutonde rw'imitwe y'iterabwoba padiri na ahimana avuga ko n'abari abahutu bakomeje guhezwa atitaye ku byandenga ko amere bakoze ni umupadiri urangwa n’ikinyoma gikabije kubera ko padiri na ahimana thomas aherutse gutungura isi ubwo avugaga yuko umukuru w'igihugu cy'u rwanda atakiriho na nyuma yo kwibonera perezida kagame atanga ikigano n'abanyamakuru yakomeje guhinyuza avuga yuko ibyakozwe ari nka firime yakinwe amwe mu magambo yatumye benshi bamwibazaho aheruka gutangaza naho yavuze ko yifuza basaza igihumbi bameze nkawe barangiza bagakora yise kagoma imwe muri batayi zahoze ari za efuperi ibi ngibi byose agamije kubikora kugira ngo bazaze i kigali bayifate mu rwego rwo kuburizamo amatora y'umukuru w'igihugu ateganijwe muri mwaka w'ibimbi na makumyabiri na kane imyumvire nk'iyi ya nahimana ariko nayo isa nk'idafite ahazaza kuko abantu benshi bagenda bayizinukwa uko imyaka ishira mu kiganiro ahiruka kugirana na rba umukuru w'igihugu yavuze ko ibikorwa by'abantu nka padiri na himana thomas bitaramba kandi ko bashobora kuzisanga i kigali nk'uko byagendekeye paul rusesabagina amakuru ahari aravuga yuko uyu padiri na himana yarategerejwe i kigali ngo mu gutanga kandidatire ye nk'ushaka kwiyamamaza mu matora y'umukuru w'igihugu ariko nanone amakuru akavuga yuko yaheze ku kibuga cy'indege cya jomo kenyatta i inayirobi ibi bituma abamenyereye kubeshya babikomeza kubera ko bibaryohera cyangwa se bagasanga nta kundi byagenda benshi mu babikora bumva iki kinyoma cyabo ariko kuri ibi ni byo bituma abamamaza amatwara ya jenoside badasiba kuri bibisi miryango byitwa ko ari imvunivana agatsiko ishema pati kayibarwa nuwo ari umupadiri wa diosize ya cyangwa ubungu nk'uko nabigarutse haruguru Padiri Thomas Nahimana ufite n'urubuga aroporofete rukwiza urwango rwibasira umututsi muri rusange na fpr y'iti yabo murabyibuka ku itariki ya mbere nyakanga bibiri na cumi na kane Padiri Thomas nahimana yanditse inyandiko yise twizihize isabukuru y'ubwigenge bw'u rwanda twiyemeza gusezerera gihake nshya y'agatsiko ka paul kagame hari ku itariki ya mbere nyakanga umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itandatu na kabiri ubwo ibendera ry'u rwanda rwigenga ryazamurwaga iry'ububirigi rikamanurwa bidasubirwaho na ho karinga neza ari zose ikagirwa umuzingo mu rwatubyaye ibyabaye uwo munsi tukaba tubizi n'ibirango byahawe repubulika y'u rwanda rwigenga tukaba tutabiyobewe Kuki Paul kagame na efuperi ye bashishikajwe no gukomeza kudutobera amateka aya magambo ya Padiri diri tomasi nahimana ukiyumva uhita wumva yuko ari amagambo ateye ubwoba ariko kandi abanyarwanda kubera ko bamaze kumenya aho u rwanda rwavuye n'aho rugeze biragoye ko aya magambo ya pa diri tomasi nahimana yabacengera ibi ni ikinyoma gisa naho cyambaye ubusa ababivuga barimo padiri naho imana icizere bagenderaho niuko bumva hari abashobora kubyemera kandi icizere bakagiterwa n'uko bazi neza ko abantu badakunda kubivuga na cyane banasoma ntibabigaye mu nyandiko kimwe mu kinyoma gisa nicyamwene muhanuka wavuze yuko asohotse agakubita umutwe ku ijuru ni ukumva padiri thomas naho imana wita ko yize avuga yuko parimehutu yarahiriye ubwigenge bw'u rwanda Padiri thomas nahimana azi neza ko mu gihe amashyaka nka inari yaharaniraga ko abakoloni basubira iwabo bagasigira u rwanda abanyarwanda parimehutu siko yabyumvaga icyo gihe imvugo y'abaparimehutu yari vive la berijike mu cyifuzo cya mdr parimehutu u rwanda rwari guhabwa ubwigenge mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na karindwi icyo abakoloni baherewe imidari kikaba ari ukugaragara nk'abanyamuwe badasanzwe bahaye ubwigenge abatabushaka turi uko ingengabitekerezo ya parimehutu yari imeze inyandiko ya padiri Thomas n'ahimana ikibazo cyari kinini si ikinyomba kinigaragaza mu nteruro ubwigenge buraharanirwa yabyanditse azi ko abaharanira ubwigenge nyakuri atabarimo ndetse ntibabe no mu urugero parimehutu na ho pawa abarirwamo iyi ngengabitekerezo igaragarira neza mu magambo atandukanye ari muri iyi nyandiko iya mbere hari nk'aho avuga yuko ngo ubutegetsi bwa fpr inkotanyi buyobowe na perezida paul kagame ngo budahwema gusira ibanga nyibyiza byose rubanda yaritegereje kuri repubulika ishingiye ku mahame ya demokarasi ubu butegetsi akabushinja yuko ngo bwagarure gihake nshya ku buryo burushijeho ubukana ku ngoma ya na gikoroni ibitekerezo bya padiri Thomas n'ahimana ni ugusubiramo ibyarewo mu gihesera na bagenzi be Republika na demokrasi avuga ko byasiribanzwe ni incamarenga yo kwanga kuvuga ko mu mahame ya parimehutu umunyarwanda paul kagame atagombaga kuba perezida wa Republika y'u rwanda akandi gahinda agaragaza ni uko ihame ry'abo bapawa ariko abanyarwanda bose batagomba kugira ijambo ringana ubu bakaba bangana ibitekerezo bya Padre thomas Nahimana imana ni ibitirano akura mu ndirimbo twasezereye ya simoni bikindi yaririmbye mu mwaka wa 1987 kwizihiza imyaka makumyabiri n'itanu igihugu cyagombaga guhabwamo ubwigenge ni nabyo bitekerezo ari y'usufu mugenzi agenderaho akaba yarabisubiyemo ku itariki ya cumi na kabiri nyakanga mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane utari umusazi ntubu muntu wazonzwe n'ibitekerezo bibi ntiwatinyuka kuvuga ko u rwanda rw'ubu ngubu rutangwaho ingero zubaka ibihugu rurutwa n'ubukorone kwifuza ubukorone mu gihugu cyawe nguwo umunyapolitike witwa ko agezweho icya kabiri ni asubiramo ngo inkotanyi zasubije abanyarwanda mu buja mu mikore n'imigenzereze by'ingoma ya cyami na gihake kutwambura uburenganzira shingiro bwo kwitorera abategetsi twibonamo kuba avuga ibya gihake na gikoroni ni ubushobozi adafite bwo kwivana mu ngengabitekerezo ya jenoside iyi ni imvugo ya kera yoretse imbaga igitekerezo kizamo nicyo kuvuga ko hari ubutegetsi we n'abandi batibonamo abo batibonamo avuga n'ibande igisubizo cye mu byumyambaranga we gahunda yivugiye yuko baturukanywe aho batibonamo ni abadafite ibitekerezo bidashobora kwemererwa abeshya yuko ari rubanda avugira